uzi kuba warahemukiwe ubabaye ukabura abasu wakubwira ngo mbabarira uruhare rwanjye ni uru mu byabaye ntushobora gutera imbere ntushobora gutekereza neza ntushobora kubona umugisha byaba hagati y'umugabo n'umugore hagati y'ababyeyi n'abana hagati y'abo dusengana hagati y'abo tubana mu buzima busanzwe ushobora kuba udukurikiye ufite umuntu uguhemukira ahubwo bihoraho nugikora ndakwizeza uzagira amahoro uzabaho uruhutse uzabaho wishimye uzasabana n'Imana uzagira umugisha nishimiye kubana nawe muri uyu mwanya kugira ngo tuganire nitwa Désiré hanyuma nagira ngo tuganire ku mbabazi imbabazi ni ikintu gikenewe mu rugendo rwo kubohoka no gukira hanyuma abantu benshi bafite uko bavuga imbabazi haba mu basenga n'abadasenga bamwe bavuga imbabazi ko ari ukwibagirwa hanyuma umuntu agahora agwana n'ukwibaza kuko ntibagirwa kandi baranyigishije ko nkwiye kwibagirwa abandi bantu bagerageza kwirengagiza kavuga ati byabaye byarabaye nta mpamvu yuko nkomeza kubyibuka cyangwa kubishingiraho ubuzima akabyirengagiza akagira ngo arababariye abandi bahitamo kubyihorera bakumva ko ubwo yabyihoreye ari ntacyo bitwaye tugiye kureba igisobanuro cy'ukuri cyo kubabarira kubabarira by'ukuri ni igikorwa gikomeye cy'Imana mu buzima bwacu cyo kubohora burundu abaduhemukiye ku ngoyi z'ingaruka y'ibyo badukoreye bityo tukongera kubaka imibanire yari yarangiritse aho bishoboka hanyuma nagira ngo mbibutse ko imibanire yubakwa neza iyo ubabariye umuntu ariko akaba yumva ikosa yakoze kandi byashoboka agasaba imbabazi hanyuma kubabarira ni byiza ariko ntibibuza kwirinda mu gihe uwagukomerekeje atarasaba imbabazi hanyuma kubabarira ni ukugirira umuntu impuhwe kubera ko kimwe mu bintu bihenze ku isi harimo imbabazi ikindi abarundi bavuga guharira iyo tuvuze guharira ni ukudakomeza kubaka ubuzima bwawe kuri ibyo bintu hanyuma ibintu bigize kubabarira by'ukuri ni uguhitamo ubumuntu mu mwanya w'urubanza buriya umuntu yahemukiwe ntiyabura ikindi kintu yakora ariko iyo uhisemo ubumuntu mu mwanya w'urubanza ni ukuvuga ngo sinifuza gukosoza ikosa irindi kandi twibuke ko ni uguha umuntu ikintu c'agaciro atarakwiriye ubundi mu mategeko ya Mose kera ijisho ryahoregwa irindi ryinyo ryahoregwa irindi ariko muri iki gihe cy'ubuntu bw'Imana ni byiza ko umuntu atekereza guha umuntu ikintu c'agaciro citwa imbabazi ikindi ni ugutandukanya umuntu n'ikibi yagukoreye hari abantu bamwe bahitamo gufata ubuzima bakaba ubuzima bw'ibibi bakorewe bakabuvanga n'ababukoze buriya umuntu wese aramutse ashobora gukoreshwa na Satani cyangwa se ikaba amahitamo ye yego ariko yazigishwa neza akazava nk'umuntu ugirira umuryango umumaro igihugu n'abandi bantu ikindi cya kane ni ukureka uburenganzira bwo kwihorera ibi navuga ko ari byo bisobanuro by'ukuri byo kubabarira hanyuma ibintu biranga kubabarira k'ukuri kubabarira by'ukuri biraramba ntabwo ari ikintu kiza umunsi umwe ngo uyu munsi uba wababariye ejo ube biba byanze oya kubabarira k'ukuri iyo byakorewe imbere mu mutima biraramba hanyuma icya kabiri ni ikintu gihenze kubera ko umuntu yaguhemukiye ugahitamo kumuha imbabazi umuhaye ikintu gihenze mu by'ukuri
cyagatatu bishobokera gusa kubabarira ubundi kubabarira mu yobozi w'ubuhindi yaravuze ngo numwihariko w'abanyambaraga kubabarira bishobokera umuntu yamenye agaciro k'imbabazi yahawe n'Imana twebwe dushobora kuba rimwe na rimwe uvuga ati ngewe sinakoze ibibi bingana kuriya ariko nawe Imana yarakubabariye ifite ibyakubabariye bike cyangwa byinshi iyo wasobanukiwe imbabazi z'Imana uko zingana bigushobokera bigufasha kubabarira by'ukuri hanyuma ikindi kubabarira bishoboka bishobokera gusa umutima wakize hari abantu babiri nzi bababariye mu buryo bukomeye umwe ni Yesu ari ku musaraba yaravuze ngo babari kuko batazisho bakoze Stefano nabo bamutera amabuye akiriho aravirirana yaravuze ngo babari kuko batazisho bakoze iyo uri umunyambaraga ukabasha kubikora ugihemukirwa ni byiza ariko ni na byiza gukora urugendo rwo gukira hanyuma kubabarira by'ukuri bikaba bivuye mu mutima wakize nibwo bigufasha kubohoka mu buryo bwuzuye reka turebere hamwe inzitizi zo kubabarira inzitizi ya mbere ni umutima ugikomeretse iyo umuntu aguhemukiye hanyuma agahita gusaba akamvuge gutege akahita gutegeka kunamubabarira ako kanya rimwe na rimwe hari igihe bigorana kubabarira umutima ugikomeretse ni inzitizi imwe yo kubabarira inzitizi ya kabiri ni ukubura uwo gusaba imbabazi uzi kuba warahemukiwe ubabaye ukabura abasu wakubwira ngo mbabarira uruhare rwanjye ni uru mu byabaye ibyo bintu ni inzitizi mu by'ukuri yo gutanga imbabazi hanyuma ikindi gituma indi nzitizi hari ubwo umuntu yanga kwitandukanya wenda nabo mu muryango we cyangwa n'abandi bafatanyije gukora ibyo bibi umuntu akanga kwitandukanya nabo agakomeza guhagarara ku ishema rye n'ibindi kandi mu by'ukuri azi ko hari uruhare rwe yagize mu kubabaza abandi bantu hanyuma iki indi nzitizi yo kubabarira hari igihe umuntu atamenye n'uwo wamugiriye nabi akaba yumva ibintu byabaye cyangwa ingaruka byamugizeho ariko atazi ngo ninde mu by'ukuri yagize uruhare muri ibi reka turebe ingaruka zo kutababarira iyo umuntu atabashije kubabarira byangiza ubusabane na data wo mu ijuru kubera ko Imana yatubwiye ko tugomba kubabarira kugira ngo natwe tubabarirwe ntushobora gutera imbere ntushobora gutekereza neza ntushobora kubona umugisha mu gihe ufite umuntu wananiwe kubabarira kubera iki iyo uteze indege uramutegera iyo uteze bisi uramutegera iyo ugiye kumeza muba muri kumwe ntushobora kubaho wigenga uwo muntu muba muguhanye ntushobora gutera imbere kubabarira rero bizagufasha kubaho wigenga hanyuma ibi biguhambirira kuwa guhemukiye nico narindangije kuvuga bishobora no kutumanura mu nzira yo kwihorera ikindi nanone bikingirana amahirwe yo kugira ejo hazaza rero nagira ngo muri iki gihe tuganire ku mbabazi ese si ikintu dukwiriye gukora byaba hagati y'umugabo n'umugore hagati y'ababyeyi n'abana hagati y'abo dusengana hagati y'abo tubana mu buzima busanzwe hagati y'abashobora kudukomeretsa cyangwa abadukoreye ibibi ni byiza ko twiga kubabarira ushobora kuba udukurikiye ufite umuntu uguhemukira ahubwo bihoraho wenda n'umugabo wawe cyangwa n'umugore wawe cyangwa n'umushefu wawe mu kazi cyangwa mu bundi buryo wambwira ngo nzabibamwo kugeza ryari abayuda bigeze kubaza Yesu ngo umuntu nancumuraho nzamubabarire inshuro zingahe nzagire karindwi aravuga atoya ni karindwi ikubye 70 bishobora kuba ari umubare utarangira cyangwa bishobora kuba ari inshuro 190 nubwo byaba kimwe muri ibyo dusabwa kubabarira kugira ngo tubeho ubuzima bubohotse bugiriwe neza kubabarira Imana arabidutegetse ni kimwe mu byo dukwiye kubahiriza kubera ko iyo hatabaye kubabarira
uzabura ibitotsi, uzatangira kwibagirwa, uza igifuka izakurya, umugongo uzakurya, uzatangira kumva waba uri wenyine, uzatangira kumva abandi bantu bose ari babi, bazaguhemukira nk'uko n'undi yaguhemukiye, uzatangira kubaho ubuzima buri indwara abantu benshi bagwaye zijyanye n'iyo mpamvu. Dukwiye kubaho ubuzima bubasha kubabarira kugira ngo tubeho tugiriwe neza. Yego, ni umuti usharira, ni ikintu kitaryoshe, ni ikintu kigora muri kamere yacu kugikora, ariko nugikora ndakwizeza uzagira amahoro, uzabaho uruhutse, uzabaho wishimye, uzasabana n'Imana, uzagira umugisha, uzatera imbere kandi uzajya wiyumva nk'umuntu yatanze ikintu cy'agaciro undi muntu yari akeneye. Hanyuma soza, niba wifuza kubabarirwa, ni byiza ko wiga kubabarira abandi. Hanyuma ikindi twabonye ko ni byiza kwishyira mu mwanya wa mugenzi wawe. Niba wowe Imana yarakurinze ntukore ibibi nk'ibyo wakorewe, n'ubuntu bw'Imana bwakubayeho. Ni byiza kubaho udatsikamiwe n'ibyo wakorewe, ahubwo ukakira Imana nk'urukundo. Mana, mu izina rya Kristo Yesu ndasengeye umuntu yahemukiwe akaba yifuza kubabarira no kubohoka. Ndabizi ko muri kamere yacu imbabazi ntizapfa kuboneka, ariko ubidushoboje twabasha kubabarira abagize uruhare mu kubabara kwacu. Mwami, ni wowe uzi aya marangamutima ukuntu akomeretse, ni wowe uzi ingano y'umubabaro, ni wowe uzi ibyiyumvo by'uyu muntu. Ndasenze kugira ngo bimushoboze kandi Umwuka wera avugane nawe amwemeze kubabarira. Neza wibane natwe, mu izina rya Kristo Yesu. Amen.